Alleluia. Indirimbo ni indirimbo ya kabiri mu gakiza. Ijye ibafasha kuko irimo ubuhamya bw'umuntu wese wageze mu bwami bw'Imana. Uyu munsi tugiye gukomeza n'ubundi twumva igice cya gatandatu cy'ubwami bw'Imana, kandi turakigezwaho n'umufasha wanjye niwe uri burangize uyu munsi izo nyigisho. Reka n'ubundi Yesu amuhe imbaraga kandi amuhe rema. Uwiteka kugirire neza. Haleluya, haleluya. Ndongeye ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imbabazi z'Imana, amahoro y'Imana aruta ayo umuntu yakwibwira, abane na buri wese wo muri twebwe mu izina rya Yesu. Turashima Imana yaduhaye uyu mwanya w'umugisha. Turashimira abakozi b'Imana, ubuyobozi bw'itorero bwaduhaye umwanya w'umugisha. Ntabwo ari ikintu cyoroshye cyangwa gisanzwe kuvuga mu mwanya w'Imana, ntabwo nabona uko mbivuga, ariko turashima Imana yo mu ijuru. Hallelujah. Rero Amen. mudukundire, turimo turavuga ubwami bw'Imana, kandi ntabwo tuzaruhuka kubuvuga. Nawe utwumva ntuzaruhuke, ni wo murage. Yesu ya Yohana yaje abuvuga ateguriza Yesu. Yesu aje akomeza ubwami bw'Imana, abwira abantu ngo mwihane muhindukire, ubwami bw'Imana buri hafi. Yesu aradupfira ku musaraba, yewe ntibamwemera, abaje gucungura, ariko arakomeza arabuvuga, nubwo batamwemeye, nubwo bamwise umutware w'abadayimoni n'ibindi byinshi, ariko arakomeza ntiyacika intege, avuga ubwami bw'Imana. Arangije arabuturaga, n'umurage yadusigiye. Nshuti zanjye, bene data, murabizi umurage, ijambo ry'umubyeyi ugiye iryo asigiye abana, uko abaraze babyitaho cyane, bati twubahiriza umubyeyi wacu son viva, akiriho nuko yatubwiye, n'ibi yakundaga yaratubwiye ngo tuzabigenze gutya. Yesu rero nibwo yaturaze, haleluya, arabuturaga ubwami bw'Imana. Aratubwira ngo muzabwamamaze, ntihazagire ikindi cyose muzavuga, ahubwo muzavuge ubwami bw'Imana, abantu bihane bahindukire kugira ngo bazaburagwe. Imana ibahe umugisha, turimo turabuvuga n'abazadukurikira. Iyi itinereri ntigacike yo kwamamaza ubwami bw'Imana kugera Kristo agarutse, cyane ko Bibiliya itubwira ngo ubutumwa bwiza nibuhetura isi yose, ngo Yesu azahera ko agaruke. Ubu butumwa bw'ubwami bw'Imana rwose, iyi itinereri ntigacike, bwarabanje burakurikira, burakurikira bigera kuri twebwe. Haleluya. Rero dukomeze, iyi itinereri ntigacike. Imana ibahe umugisha. Yo, haleluya. Dukomeze tubibemo, dukomeze tuvuge, dukomeze twamamaze ubwami bw'Imana. Imana ishimwe. Rero uyu ni umunsi wo gusoza, twatangiye ku wa mbere, dutangirira nyine ku ijambo, sije amagambo ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Ibindi ni inyongezo, ibindi Imana Data izi ko tubikeneye. Twasomye nyine umurongo twahereyeho ni Matayo ibice bitandatu, twahereye kuri 31, ariko umutwe w'amagambo nyine ni umurongo wa 33, ko dukwiye gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka mbere y'ibindi byose. Hanyuma twasomye no muri Matayo ariko 11, umurongo wa 29, aho Yesu yavuze ngo munyigirewe. Impamvu tubuvuga si ibyo twahanze, ahubwo ni ibyo twigiye kuri we. Aravuga ngo munyigireho kuko ndi umugwaneza. Imana ibahe umugisha. Rero umunsi wa mbere twavuze impamvu, niki gituma dukwiye kwamamaza ubwami bw'Imana. Ni nyinshi nibyo navugaga, ariko icy'ingenzi nuko bwaje Yesu arabuzana, arabuturaga, aravuga ngo abari bwo tujya dusaba, abari bwo dushaka. Twavuze impamvu zinyuranye zituma dukomeza kuvuga ubu bwami, dukomeza kubushaka. Imana ishimwe. Tuvuga ibwami mwifato waho, ko ari umwami utegeka byose, hanyuma tukamwumvira. Imana ishimwe. Tuvuga umwifato w'ibikomangoma cyangwa abazaragwa ubwami, ko baba hafi ya se, bakumva ibyo ababwira, bakamugisha inama, bagaharanira ku bwami budatukwa, ko butajyaho igisuzuguriro. Kandi tuvuga ko umwami bamukira igikomangoma bagitoza kikiri gito, nacyo uko gikura kikagenda kitoza. Twitoze kubana n'Imana, twitoze gukunda umurimo w'Imana, twitoze, twitoze tube hafi ya Data, ni ku igikomangoma kibaho. Munsi wa kabiri rero twavuze, nanone dukomeza tuvuga ubwami bw'Imana.
tuvuga ngo mbese buzaragwa abande buzaragwa abakijijwe buzaragwa ababwemeye buzaragwa abakora ibyo gukiranuka mana ishimwe buzaragwa bagurishije byose abasize byose badasigaje na kamwe turavuga ngo mbese nibiki bizatuza kujyayo nibiki bizatuza kuragwa ubwami mana idufashe nyine abakora ibyo gukiranirwa nibo batazaburagwa abatagira umwete muri iyi nzira nibo batazaburagwa Imana idufashe iturengere tugira umwete muri inzira y'Imana kandi tugurishije byose nta na kimwe twisigiye. Munsi wa gatatu rero twaganirijwe ku bwami bw'umucyo, ubwami kwari ubwami bw'umwijima aribwo twasohotsemo Yesu adushyira muri uwo mucyo witangaza tuvuga ubwami bw'umucyo, ubwami bw'umwijima twaraburetse, ubwami bw'Imana n'ubwami bw'umucyo. Imana ishimwe. Umunsi wakurikiyeho rero ubwo nuwa kane twaganiriye muri ubu bwami ko bwazanywe n'ijambo bw'Imana yatekereje kurema umucyo n'ibindi bintu byose bikayibamo, ariko muri ubu bwami kugira ngo bubeho busohoke mu bitekerezo by'Imana, Imana ikoresha ijambo. Twavuze imbaraga z'ijambo, ijambo ribasha kurema, ijambo ribasha kwica, ijambo ribasha guhindura byose. Ariko kwa gatanu tuvuga ko iryo jambo iyo rivuganywe kwizera ribasha guhindura ibihome. Imana ishimwe. Twavuze ijambo ryo kwizera kwa gatanu, nibyo duheruka tuvuga ko uwo Yesu twizeye yaje connection yacu n'Imana yaracitse. Yesu azahageze atkunga n'Imana kubwo umusaraba. Yesu rero abaho umugisha ni byinshi twabonye. Ndagira ngo rero uyu munsi dukomeze tunarangiza, ariko ntabwo bizarangira iyi itinerari nticike. Turashaka kuvuga noneho ikintu kitwa ngo tube muri ubu bwami, ariko tububemo tubifitemo umurimo. Haleluya. Tube mu bwami, wowe ube mu bwami, nanjye mbubemo ariko mfitemo umurimo. Imana ishimwe. Ndagira ngo mutwara dusomere muri Petero wa mbere ibice bibiri, adusomere umurongo wa 9 kugera ku wa 10 yihuse. Ariko mwebweho mu rugoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Kera ntimwari ubwoko, ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakababarirwa, ariko none mwarababariwe. Amen. Haleluya. Ndagira ngo dusome nanone muri Matayo bice 24, dusome kuri tuvuye kuri 45 tugeze kuri 51, naho habiri dusoma handi turagenda tuhavuga twihuse. Matayo 24 duhere kuri 45 kugera kuri 51, handitswe ngo mbese ninde mugaragu ukiranuka w'ubwenge, shebuja yasigiye abo mu rugo rwe kubagerera igerero igihe cyaryo, uwo mugaragara hirwa. Haleluya. Shebuja naza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibintu bye byose, ariko umugaragu mubi niyibwira mu mutima we ati databuja aratinze, maze agatangira gukubita abagaragu bagenzi be no gusangira n'abasinzi. Shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi amucemo kabiri, amuhanane n'indyarya, niho bazaririra bakahekenyera amenyo. Imana idufashe kandi iturengere. Duhereye ku magambo avuga ngo twebweho turi ubwoko bwatoranijwe, turi abatambyi b'ubwami, turi ishyanga ryera, turi abantu Imana yarose. Amen. Umva izo karite zose Imana yaduhaye. Haleluya. Amen. Yaziduhereye ikintu kimwe ngo kugira ngo twamamaze ishimwe igihe yaduhamagaye. Turi muri ubu bwami, ariko tubugiremo umurimo. Zaburi ya 37, umurongo wa 3, iravuga ngo wiringire Uwiteka ariko ugume, wiringire Uwiteka ukora ibyiza ariko ugume mu gihugu. Haleluya. Kandi ukigumemo ukurikiza umurava.
Imana ishimwe turi muri ubu bwami Imana yadusizemo ngo twamamaze ishimwe ryayo twamamaze ubu bwami Imana ishimwe nicyo twahamagariwe kandi turamamaza ubu bwami Imana igashaka ko tubwamamaza dukiranuka n'ibisonga bikiranuka Yesu akatwifuriza ngo azasange tukibirimo kuko azagaruka Uyu Yesu tuvuga azagaruka kandi azaza aje guhemba haleluya ababaye muri ubu bwami kandi bakabamo babukorera Imana ishimwe rero twamamaza ubu bwami nyuma tuza kuza gusoza turavuga ko Yesu azahemba ababaye muri ubu bwami kandi babukoreye Ndabingingira ngo tube muri ubu bwami twamamaze ubu bwami shuti zanje twarimo tuvuga uburyo abantu babutangiye babuvuga Yohana butangiye Yesu akaza yari yarahanuwe ko ari we Yohana ni wabugaga ati niwe yaravugaga ati niwe nteguriza aje arabuvuga aburaga bigishwa yo haleluya baraburenganirizwa muzi uko byagenze babumenera maraso ngo isi ntiyari ikwiye ko babubamo yo Imana idufashe ngo bacishwaga mu muriro ngo barabambwaga ngo bajugunyirwaga intare ariko barihangana bamamaza ubwami Imana ishimwe ntibakumbura gakondo barimo ngo iyo baba barayikumbuye babara onye uburyo bwo kuyisubiramo ariko ngo ntabwo iyo bayishatse ngo kuko bashakaga gakondo irishiyo ngiyo kuba nziza bamamaza ubwami bishimye bamamaza ubwami banezerewe biri gitubwira mu gitabo cy'abaheburayo ngo nicyo gituma ngo Imana itarakozwe n'isoni zo kwitwa Imana yabo Imana ishimwe bakamamaza ubwami bakagira ibibazo bakagira intambara ariko bakavuga ngo nubwo bimeze bityo turabashyitsi nawe umukira mwisi Imana ishimwe ibireka tubwira ngo bavuga batyo ngo baberekana yuko bashaka gakondo ngo nicyo gituma Imana nyine idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yawe dufite umurimo wo kwamamaza ubwami shuti yanjye wowe unyumva shuti yanjye udukurikiye ahuri wowe wakijijwe niba ubwami buri muri wowe warabwakiriye nuko hariho umuntu wabukugejejeho Imana irashaka ko ubu bwami uko bwatugezeho natwe tubugeza kubandi Iyi itinereri ntigacike ubutumwa bw'ubwami bwamamazwe itinereri ikomeze Imana ishimwe twarahamagawe ngo twamamaze ubwami nta kindi twahamagariwe twahamagariwe gukora muri ubu bwami namwe murabizi Imana yaremye Adamu na Eva ibashyira mu ngobyi ibashyizemo nubwo ingobyi yari itunganijwe nta kibuzemo ariko yarababwiye ngo mugende mubemo mubyare mugwire mwororoke muzurisi ariko munimenyereze ibiri muri iyi ngobyi kandi mubitegeke mu yandi magambo icyo nshaka kuvuga Imana isize Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni yabahaye umurimo yabahaye gukora Imana iduhamagaye yaduhamagariye gukora ntabwo yaduhamagariye kwicara uriye Imana iradukeneye munyemerere mbabwire ikintu Imana idukeneye kurusha uko tuyikeneye nukuri Imana iradukeneye Imana yiza gukunda ikaba ari byo yashatse yari kuduha agakiza yarangiza igahita tujyana mu ijuru ariko si byo yashatse uwo muyoboro w'ubutumwa bwiza bwaraje butugera ubwo tutari ubwoko ubwo twari ducitse duciwe ngo kera twari tutababariwe kera ntabwo twari ubwoko icyaduhuzaga n'Imana cyari gicitse twarabivuze Ariko ngo kubwo urukundo Imana idukunda yohereza Yesu Yesu ngo araza twunga n'Imana rwa rusinga ya communication yari yaracitse Yesu araza twunga n'Imana akoresheje umusaraba haleluya atwunga n'Imana hanyuma kugira ngo tubiyemo neza tukabikora dufite kwizera Yesu atwunga n'Imana abatari ubwoko atwunga n'Imana abatari ishyanga aduhindura ishyanga ryera aduhindura abatangi bera ubwami Imana yajyaga ibwira Abisiraheli ngo mu rugoko bwanjye muzambera amarongo hanyuma icyo yashakaga yagiraga ngo bazabe ubwoko bwayo bwite yihariye Imana yadukijije ibyaha Iduha Yesu ngo twunge nayo communication yaracitse kugira ngo tuyibere ubwoko tuyibere amarongo tube hafi yayo ijye yishimira kutubona tube abantu bari mwiza pa bashizwe ukwabo batandukanye n'abandi batekereza ukwabo atari uko tubiyopojeho
ariko kuko dufite Kristo muri twe tujya tugira gutekereza nyine ngo kwa Kristo Imana ishimwe haleluya ariko ikindi yabikoreye ibyo byose no kugira ngo twamamaze ishimwe ryiya duhamagaye Nuko rero ubu duhari turiho turi ishyanga rye byatewe nuko hari umuntu waje akakubwiriza ubutumwa none iyo itinereri ntikike tube muri ubu bwami tugiremo umurimo Imana yaraguhamagaye iguha ibyo ufite byose uhereye kugakiza n'amahoro yo mu mutima n'ibyo byose kugira ngo wamamaze ishimwe kugira ngo wagure ubwami bwayo mwisi kugira ngo ubwire abantu ko Yesu akiza Ugira ngo ubwire abantu kuwihanye ababarirwa ibyaha ariko kandi ko nutihanye azacirwa hiteka. Ibyo ni byo abantu batinye muri iyi minsi ntabwo bakibivuga ngo abantu bahita basohoka mu itorero ngo bakagenda. Yewe aho kugira ngo tuzuzuze ibitabo icyo mwijuru tutakirimo mureke tubwire abantu ko wakiranutse azaragwa ubwami. Ko wabukoreye azaburaga ariko kutabukoreye nawe azacirwa. Imana idufashe ariko ugifatanya n'abazima abagifite ibyiringiro dufite amahirwe twe tukiriho ko twongeye kumva ubutumwa bw'ubwami Imana ishimwe tugira umurimo muri ubu bwami Imana irashaka ko twamamaza ubu bwami uhereye ahuri uhereye Yerusalemu ubu bwami bukwiye kubanza kuba muri twebwe imbere bukatubamo bwuzuye kuko ntabwo watanga icyo udafite Bibiliya igitubwira muri Tito kabiri umurongo wa karindwi ngo twebwe tube ibyitegererezo by'imirimo myiza twebwe ubwacu ni twebwe turi inzandiko zisomwa na bose ntabwo twatanga ibitaturimo ibitatwuzuye Imana idufashe Imana irashaka ko tuba abanyamumaro muri ubu bwami Imana irashaka ko tubera abandi bene data inyunganizi muri ubu bwami abatabyumva abatarabigeraho abatari barisobanukirwa ko tubasanga tukababwira ubutumwa tukababera inyunganizi ariko bikabanza bikaba muri twebwe twebwe nyine twebwe tukabikitegererezo kimirimo myiza kuko umuntu ntabwo yigisha cyangwa ngo avuge ibyazi nizi intero rimwe bambwiye intero rimwe yavuzwe n'umuhanga kera ndi umunyeshuri ivuga ngo ntabwo umuntu yigisha ibyazi cyangwa ibyatekereza ko yamenye ngo ahubwo umuntu yigisha ni gute mbivuga ahubwo umuntu yigisha uwari we ni gute mbabwira on enseigne pas ce que l'on sait ou bien ce que l'on croit savoir mais on enseigne ce que l'on est jewe ubuhamya n'ubuhamya jewe nkwiye kwera imbuto ubwo butumwa namwe murabizi ko icyo umuntu ari gitandukanye cyane nibyo wavuga ibyo umuntu akora ni kora ndebe ivuga ruta iruta vuga numve Imana idufashe biradukwiriye yuko ubu butumwa bubanza bukatubamo ubugwiriye bikatwuzura bikaba ibyacu tukaba icyitegererezo cy'imirimo myiza maze tukamamaza Kristo wapfuye akazuka tukamamaza Kristo ubabarira ibyaha tukamamaza Kristo haleluya waduhamagaye waducunguye wagiye mu ijuru kandi uzagaruka guhemba no guhana Imana idufashe ndashaka kubabwira kandi kuva mu kwezi kwa kabiri reka tuvuge mu mpera zako kwa gatatu twagize iki cyorezo kigoye imirimo irahagarara tuba muri guma mu rugo kugerana n'uyu munsi itorero ntabwo ryari ryaterana kubera icyo cyorezo reka mbabwire uramutse ufite umuti wacyo noneho ukicecekera ukavuga uti jewe mfite umuti wo kuvura coronavirus ni njye ngufite ariko sinshaka kuha abantu tekereza ikosa waba warakoze n'umunsi bazakuvumbura ndatekereza ko bazaguhana uramutse ufite umuti ukikingirana n'ubutange kandi ubona ubuzima bwahagaze atari mu Rwanda gusa ahubwo ari impande enye zizi ukaba ufite antidote yo kuvura covid ukaba wibereye mu nguni yawe Imana idufashe Narinje kubabwira ngo dufite antidote yo gutuma abantu bakizwa ibyaha. Dufite antidote yitwa Kristo twakiriye, yitwa Kristo twizeye. Tumubwira abantu tubabwire yuko akiza. Turaba tubahaye antidote. Dusohoke tubivuge. Twamamaze ibyo hose mu moko yose atarama. Nubwo utazi kubwiriza uhamye mu bandi ibyo yagukoreye. Ubabwire kwagira neza. Imana idufashe. Rero kugira ngo tuzashobore ibyo bintu
kugira ngo tube ikitegerezo kimirimo myiza ntabwo watanga icyo udafite niko nahoze mvuga kubwiriza ibintu bitakurimo udakunda ni ikibazo biba nka Karuveri ariko iyo ubikunda iyo bikurimo ubikora neza dukwiye kuba muri ubu bwami rero hari ikintu natekere ndavuga ngo hari uko dukwiye kumera hari ibyo dukwiye kugira ngo tubone kwamamaza ubu bwami nibwiye yuko muri ubu bwami dukwiriye gukura turabaragwa ariko dukwiriye gukura muri ubu bwami karakteri z'umwana ntabwo muzizi umwana abayikunda byose ni ibyanjye nasenga nije utangiye gukura buhoro asengera umuryango we akagarukira ariko dukwiye gukura muri ubu bwami kugira ngo tubone uko tubwamamaza mu buryo bw'ukuri Alleluia. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Abagalatiya umurongo wa mbere. Haravuga ngo iyo umwana Alleluia. Ngo iyo umuragwa akiri umwana, nubwo ari umuragwa, nubwo ari igikomangoma, nubwo ari prince Elitsiye. Iyo akiri umwana ngo ntahabatandukaniye n'imbata. Birakwiye ko dukura muri ubugame. Dukure ababwakiriye nimukure muri bwo hanyuma nimumara gukura mubone kugamamaza dukure tuve mu byubwana dusengera itorero dusengera abatarakizwa twirengeho dukure uwakuze ni wuje utekereza ibyo ngibyo ikindi dukwiriye nk'intwaro kugira ngo twamamaze ubugame nuko dukwiriye gukomeza gushaka Ninde mwarimu mwabonye wigisha abanyeshuri udakora ubushakashatsi. Wageraho ibyo wigisha bigakama, Imana irashaka yuko dukora ubushakashatsi, tugashakashaka buri munsi. Imana ishimwe. Nta mwarimu udakora ubushakashatsi ibyo yigisha byamukamana. Dushakashaka twegere nyuri ubu bwami. Tumubwire ngo tugirire neza dufashe tuvuge iki uyu munsi tuvuge iki dukora iki dukora ubushakashatsi kandi ubwacu tubukora twegereye nyiri ubwami niwe udufasha niwe utubwira icyo dukwiriye gukora dushakashake ntabwo tuzakurubaza Lebron ntabwo twabirangije ntabwo turagiraho satana tarasenya dukomeze dushakashake amen umva bibiliya ikintu yambwiye muri Petero wa kabiri igice cya mbere Usomye uhereye kuri gatanu haravuga ngo ibi byari ibingibi abari byo bituma mugira umwete wose ntiwizeye Kristo se ariko haravuga ngo kwizera ukongerewe navuze ngo nugushakashaka kwizera ukongereho ingeso nziza uzongereho kumenya wongereho kwirinda ukongereho kwihangana ukongereho kubaha Imana ukongereho gukunda bene data gukunda bene data ukongereho urukundo tugenda twongeraho ese umaze kumenya iki ongeraho n'ikindi ese umaze kumenya kwihangana bwira abantu kwihangana bihangane bategereze Kristo ariko nawe wongereho kwirinda ni wumva wabishowe ubibwira abantu we kuvuga ibita kurimo Imana idufashe tugenda twongeraho murongo wa munani uravuga ngo ibyo nibiba muri mwe nibiba muri twe bikatugwiramo ngo bizatuma tutaba abanyabute ngo cyangwa tube ingumba mu byo kumenya Imana no kubaha Kristo kumumenya nk'umwami n'umukiza ibyo tuvuze nibiba muri twe bizatuma nge nawe tutaba abanyabute cyangwa ngo tube ingumba abantu baragumbashye mu murimo w'Imana reba igihe umuntu amaze mu gakiza reba imyaka umaze ku ruhande rwawe sinzi abo wabwirije Yesu sinzi abo wereye imbuto niba warabaye ikitegerezo cy'imirimo myiza simbizi ariko reba uko bimeze ahari waragumbashye kubera ko ibingibi bitabaye muri wowe Imana idufashe Imana irashaka ko biba muri twe kwizera tukakongeraho kubaha kwaza ingeso nzi twongeraho tugakomeza gushakashaka reba ubushakashatsi ukora kugira ngo imibereho yawe irusheho kwiyameliora mu rugo mu muryango wawe uwize secondaire ashaka kongeraho lisanse uwize lisanse agashaka kongeraho master wapi master ukumvanira ukongeraho ugakomeza ushakashaka ariko mu by'Imana wagumye kuri rwa rwego rwa kera ariko ngo ibi niba muri twe bizatuma tutagumbaha mu by'Imana bizatuma tutaba abanyabute mu byo kumenya Imana mu by'uyu murimo mu byo kwamamaza Kristo Imana idufashe itubashishe kugira ngo dukure tugende twongeraho nitwumve yuko bihagije indi ntwaro ya gatatu nari mvuze gukura muri ubu bwami kuko utarakurukira umwana nubwo uri umuragwa nta gutandukaniye n'imbata Hanyuma ukomeze gushakashaka ugende wongeraho Yesu abigushoboze nanjye abishoboze hanyuma ndashaka kubabwira icya gatatu kizagufasha muri ubu bwami kugira ngo ube bien arume maze uwamamaze Kristo
Ni jambo rivuga ngo dukomeze guhamagarwa kwacu. Ntabwo ariko kubikomeza dukomeza guhamagarwa continuere no, nukuba affermi mu guhamagarwa twahamagawe. Gukomeza guhamagarwa kwacu no gutoranywa kwacu. Imana irashaka ko ubikomeza. Abahamagawe ntabwo ari benshi. Ariko wowe wagize umugisha wo guhamagarwa, wagize umugisha wo gutoranywa, ubikomeze. Haleluya. Bibiliya ivuga muri Petero wa kabiri, ni muri cya gice twasomye haruguru n'ubundi, ariko none uhere ku murongo wa 10. Haravuga ngo nicyo gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu. Kuko ni mukora ibyo ntabwo muzasitara na hato. Dukomeze guhamagarwa twahamagawe. Twe kubitesha agaciro. Tugundire. Tubigumane, haleluya. Uko twahamagawe tubigumane. Waba uri hanze, waba uri mu gihe, aho uri hose Yesu ntahinduka, ubigumane. Turwanire ibyo kwizera, haleluya. Abera bahawe rimwe ariko ngo bikazageza iteka ryose. Tubirwanire. Kwabonye ko abatubanjirije babirwaniriye bakanabimenera n'amaraso. Imana idufashe dukomeze gutoranywa kwacu. Ibi rero avuga ngo ibyo ngibyo nibigenda uko nugumana gutoranywa kwawe guhamagarwa kwawe ngo bizatuma duhabwa cyangwa twinjira murongo wa 11 uravuga ngo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ari we mwami n'umukiza. Imana ibaho umugisha. Nidukura muri ubu bwami tugakomeza kwegera nyiri ubwami dushakashaka twungura iby'ubwenge dufashe dushyigikire tugire gute aha tuhagende gute hanyuma tugakomeza guhamagarwa kwacu tukabigundira tukagundira Kristo. Twageze hanze tugira ingorane tubona bigisha bigisha ibinyuranye n'ibyo twizeye ngo agakiza ngo umuntu wone iyo wakora ibyaha ngo urakagumana ngo ikingenzi nuko nguba ngo warakakiriye ngo Yesu ngo yakubabariye ngo ibyaha ngo wakoze ngo nibyo ngo uri guko ngo nibyo tari wakora. Imana idufashe. Ubutaha bazatubwira yuko nabo tuzabyara bazavuka babibabariwe. Imana idutabare tugumane gutoranywa kwacu tukugundire. Haleluya. Turwanire yo kwizera abera babihawe rimwe ukijijwe Imana iramugumana ubivuyemo yuretse ubwenge Imana irakureka ukiraniwe. Imana yabwiye Mose iramubwira ngo unkiraniweho uncumuyeho njyamukura mu gitabo cy'ubugingo. Tugundire iby'agakiza dukomeze gutoranywa kwacu dukomeze guhamagarwa kwacu twamamaza ubwami kumanywa na nijoro ntimuruhuke turi mu bwami bw'umwami ukomeye butazahanguka. Nimwe mu mpamvu umunani twavuze twarangirijeho ubwa mbere tugitangira ivuga ngo ubu bwami dukwiye kubukorera tukabushaka tutaruhuka kuko nibwo bwami bwonyine butazahanguka. Rero mu kurangiza reka tuvuge ko Yesu azagaruka aje kwima bwa bwami bwe butazahanguka aje kwima ingoma ye itazahanguka. Haleluya. Azagaruka kandi azaza guhemba ababaye muri ubu bwami n'ababukoreye. Tujya turirimba ngo igihe cy'isa uragishize abakozi bakoze bazataha. Haleluya. Mbese uzaburi muri bo ngo umwami azabakira ababwire ngo mwakoze neza. Kwasomye muri Matayo ngo ninde mugaragu w'ubwenge ukiranuka shebuje yasigiye abakozi akababwira ngo mukore ibingi umugaragu akamusigira umurimo akamubwira ngo ukore ibi uzitware gutya. Wa mugaragu rera akabigumama akabikora neza akita ku byo bamushinze. Bibiliya yatubwiye muri Matayo ngo mugaragara hirwa. Haleluya. Ngo mugaragara hirwa ngo shebuja nagaruka agasanga uwo mugaragu ngo akiririmo. Haleluya. Mureka tubiremo tutiteguye kuzabivamo tubyinjiremo tubugumemo kandi tubukomeze. Mugaragu mwiza ukiranuka guma mu bwami ngo mugaragu shebuja azaza agasanga kibirimo ngo arahirwa umurongo kiriya gice cyo muri Matayo twasomye haratubwira ngo arahirwa ngo kubera yuko ngo shebuja azamwegurira ibintu bye byose. Umugaragu Kristo azabisangamo. Umugaragu shebuja azasanga kiri kwamamaza ubwami. Yesu azagaruka kwima ingoma. Uwo azabisangamo akibikiranutsemo. Haleluya. Haleluya. Uwo azabisangamo akibirimo ngo azamwegurira byose. Imana idufashe. Ariko ngo umugaragu mubi uzavuga ngo databuja aratinze mbivuyemo aho babivugiye.
nihanye bambwira ngo Kristo araje kandi numvaga bindimo we numvagaje ntago mbabeshye twarigaga kigo cyacu cyari kigoye noneho rimwe na rimwe umuntu agatsindwa wasindwa ariko ugakomezwa n'ijambo rivuga ngo hari ikibazo se Yesu ntagiye kugaruka nturangare ngo ntiwiga ariko ibintu by'Imana ukabihugukiramo cyane none hashize imyaka irenga 30 ariko turacyabirimo haleluya turacyabirimo ariko tuzabigumamo impamvu y'ibyo umuntu yabona ko bitinze nuko umunsi umwe wacu ni imyaka 1000 ku Mana imyaka 1000 kuri yo ni nk'umunsi umwe kuri twe ukwibara nuko tubara biratandukanye ariko harahirwa umugaragu shebuja azaza agasanga akibirimo ngo azakenyera amuhereze ariko wazasanga yarabivuyemo yarabirambiwe nkabo ngo aratinze ngo agatangira gukubita abo yashinzwe agatangira kureka ibyo yasigiwe gukora agatangira ngo kwifatanya n'abanyabyaha kwishushanya n'abiki gihe bibiliya yaratubwiye mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice biruhere kuri kabiri kugera kuri gatanu haravuga ngo nta wawe umusirikare wa Kristo ngo yishyire no mu byo w'ubugingo ngo abakinejeje wa mwandikiye ubusirikare Imana idufashe ngo kandi umuntu asiganwe mu bukino ntabwo ajya ahabwa ikamba Imana idufashe dutabare ngo nasanga yarifatikanije n'abasinzi akabivamo akifatikanya n'ibyo muri ubu bugingo n'ibyo muri kino gihe ngo azamucamo kabiri Imana idufashe Imana iturengere haleluya haleluya Imana idufashe bene data Yesu rero azaza Yesu azagaruka azabaje kwima ingoma ariko hari nibindi bintu bibira azakora Yesu nagaruka azabaje guhemba no guhana azabaje guhemba no guhana ariko mfite inkuru nziza nshaka kukubwira nuko mu Baroma 18 umurongo wa mbere harambwiye ngo abari muri Kristo Yesu haleluya ngo abo ngabo bo ntateka bazacirwaho abari muri ubu bwami bo ntateka bazacirwaho ariko Yesu azaza azazaje guhemba abakoze ababaye muri ubu bwami abakiranutse abirinze bakabukorera bakabukoramo kandi akabibasangamo icya kabiri azabaje guhana Imana dutabare bibiliya igimbwira ngo azarobanura nk'uko umungera arobanura intama mu ihene Imana idufashe ngo intama zazishyire iburyo bwe ngo ihene azishyire ibumoso Imana iturengere ariko ngo azabwira abiburyo ngo ababwire ngo nimuze bwoko bwanjye nimuze nshuti zanjye ngo haleluya mwarakiranutse mu bice nimuze mbegurira ubwami haleluya mutazahanguka nimwinjirane na data nimwinjirane na shobuja mu bwami haleluya Imana idutabare azasanga ukibirimo uzaba mu bazinjira Imana iturengere. Bibiliya igimbwira ngo hariho ijwi rizavugira mu kirere. Haleluya. Ngo umwami Imana azamanuka ava mu ijuru. Niko mu Batesalonike ba mbere kane handitse kuva kuri 16 kugera kuri 18. Ngo umwami Imana azamanuka avuye mu ijuru ngo arangurure ijwi rirenga. Ngo hamwe n'ijwi rya malayika ukomeye n'impanda y'Imana. Ngo abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Ngo maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere murongo wa 18 ukavuga ngo nuko tuzabana n'umwami iteka mumaranishanye imibabaro haleluya mumaranishanye imibabaro kubwira nayo magambo ko tuzabana n'umwami iteka ahantu nigaga kera habaga icyuma cyasone iyo basona cyasonaga cyararanguruga cyane maze gukizwa iyo cyaranguruga nahitaga ntekereza Kristo aje kuzamura itorero impanda ivuze wumva ukuntu kiranguruye cyane ariko sobanukirwa ko impanda ya Kristo nubwo izarangurura cyane ntabwo izumvikana kuri buri wese nkuko icyo cyuma cyumvikanaga mu mutima cyangwa mu matwi ya buri wese ahubwo impanda ya Kristo ubwo izarangurura hagaze ku kirere umva mbabwira ikintu nahamagara umwuka wa Kristo ahamagaye yavugije impanda ijwi rye rizakomunikana n'abafite uyu mwuka we bari mu isi ubwo abapfuye bazaba bamaze kuzuka umwuka wa Kristo uzakomunikana n'uwo bari mu bamwizeye kurya biri kuvuga ngo mwuka w'Imana ajya ahamanya n'uwacu ko turi abana b'Imana impanda nivuga Kristo ayivugije umwuka uri muri we uzakomunikana n'uwe n'uw'Imana uri muri twe
kandi uwo mwuka bamubakijijwe mubakiriye ubugambi manda nivuga izakomunikana na nuri muri twe maze duhite tuzamuka iyo mpande izumvikana gutyo muri twe ibaye kondwi cyangwa connection igizwe n'uwo mwuka wa Kristo uzakomunikana nuri muri twebwe abafite umwuka w'Imana niwe bazumva impanda maze bahite ko bazamurwa bakurikiye abazutse. Imana idufashe nshuti yanjye, ndakwinginze ngo unyemerere winjire muri ubu bwami hanyuma na uzabane na Kristo hanyuma ubwo impanda isabivuze nawe kuko yo wakiriye Kristo utatubwi Imana buza muri wowe Imana Data Yesu n'umwuka wera bakinjira muri wowe nawe ubwo impanda izavuga bikomunikane n'umwuka uzaburi muri wowe maze usamurwe. Ndagira ngo mbabwire soza hariho randevu mwijuru bategereje abana b'Imana mwijuru bategereje abera hariho randevu ntuzayihombe. Bibiliya igitubwira mu Baroma 8:19 ngo ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana bifite amatsiko ibyaremwe byose. Umva nkubwire yewe hari randevu mwijuru baradutegereje. Bene data nshuti zanjye umva mbabwira kantu umva mbabwira kantu uba Heburayi ibice 11 uhereye kuri 39 ukagera kuri 40. Icyo gice cyose kitubwira intwari zo kwizera barya barenganijwe nuko barenganijwe kose ariko bakihangana. Bibiliya iratubwira uhereye ku murongo wa 39 ukagera kuri 40 nubwo abo bose Imana yamaze kubahamya nubwo bahamijwe bamaze guhamywa kwemerwa kubwo kwizera kwabo ariko umva ntabwo bahabwa ibyasezeranijwe. Kubera iki? Bibiliya iravuga ngo kuko Imana yatugambiriyeho ikirutaho kuba cyiza ngo kugira ngo badatunganywa tutari kumwe nabo. Imana Data iradutegereje, mwijuru baradutegereje, abera baradutegereje, ibizima bine biradutegereje kugira ngo Imana iza tanga ibyasezeranijwe, Imana izagororera abakoze, Imana izahemba abakoze, ariko ntabwo bashobora kugororerwa tutari twahagera. Niki Imana yatugambiriyeho? Umva agaciro ufite ukarusha abamarayika, wowe umugeni wa Kristo. Imana irakurutisha abo bose na za ntwari zatubanjirije, Imana irazikurutisha kuko ni wowe witegereje. Ntabwo bagororerwa tutaraza umugeni wa Kristo. Ndaguhenda hendera kuba amaso wihane wishire muri ubwami. Ubwami twabonye yuko Imana yatekereje kurema, itekereza kurema umucyo n'ibindi byose, ariko bwabayeho Imana ikoresheje ijambo. Ubwo yavugaga ngo nihabeho, ijambo ari ryo Kristo. Ubwo yavugaga ngo habeho habaho ubwami, ubwami bwaremwe n'ijambo. Kubwinjiramo rero nabwo hakoreshwa ijambo. Atuza kanwa kawe ko Kristo ari umwami, atuza kanwa kawe ko wemeye intege nke zawe, atuza kanwa kawe ubwire Yesu ko uwimenyeho gukiranirwa, ko wimenyeho ko ari we ko ari we wenyine wagupfiriye, ko ari we waguhamagaye. Atuza kanwa kawe maze wakire Kristo muri ubu bwami ukiri mu isi. Bibiliya igitubwira ngo bazinjirana nawe, Kristo azinjirana n'umugeni, umukozi azinjirana n'umugeni, ngo urugi ruzahita rukingwa. Umva akantu kambabaje. Bibiliya yarambwiye ngo hanze, urumva hari abazaba binjiye mu bwami, umukwe n'umugeni binjiye mu bwami, ariko hanze y'ubwami. Bibiliya igivuga mu byahishuwe 22 umurongo wa 15 akavuga ngo hanze y'ubwami hazaba imbwa n'abaruzi, n'abasambanyi, n'abicanyi, n'abasenga ibishushanyo, nibo bazaba hanze. Ngo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Imana idufashe, injira mu bwami kuko hanze bazaharira abakenyera amenyo. Umugaragu utarakoze ibyo shebuja yashakaga azajugunywa hanze aho bazara bakayikenyera amenyo, ariko umugaragu wabigumyemo, umugaragu wakiriye ubu bwami akabigumamo, agakomeza gukorera Imana, akamamaza ubu bwami yihanganye ari muri Kristo adacogoye, uwo ngo wasinjira mu bwami bwa Kristo agororerwe. Ndakwinginze umuryango uracyakinguye, ngwino Yesu aragushaka, ngwino Yesu aragutegereje, ngwino winjire muri ubu bwami nawe ukomeze ya itinereri yo kwamamaza ubwami bw'Imana.
ndagira ngo dusenge Imana. Murimbya arembya aravuga ngo nutizera Imana ntuzajya mu ijuru ngo habe no gucumutaro ngo yewe ngo habe ngo nubugingo ntabwo uzabubona ndwe ijambo ry'Imana rivuga ariko iyo ndirimbe katubwira ngo mu kwizera gusa niho bakirizwa ngo uye musange Yesu tugiye kugusengera Imana tugiye kugusengera Imana mbese urashaka kwinjira muri ubu bwami ngwino winjire ngwino winjire ugeze amahirwe yo kongera kubyumva ndagira ngo ninginge umutware asenge Imana agusengere we winjiye muri ubu bwami agusabire kugira ngo ubwami bw'Imana buze mu mutima wawe kandi nawe wabwakiriye Yesu agufashe kubigumamo Yesu agufashe gukura Yesu agufashe gukomeza gushakashaka Yesu agufashe gukomeza guhamagarwa kwawe gutoranwa kwawe ko hamagawe kwawe kugira ngo Yesu naza azasange iki birimo Yesu aguhe umugisha mutware senge Imana Mwami wacu Yesu turakunezerewe cyane rwose kubw'ijambo ryawe ry'ubwami Mana waduhaye umwanya uhagije kugira ngo twongere dukumbure dukumbuze bene data ubwami bw'Imana butazahanguka kuko ugihagaze ku bicu ugiye guhagarara ku bicu uze utware abakijijwe neza kandi uwiteka nyiringabo uratwereka mu ijambo ryawe ibyo dukwiriye gukora kugira ngo tugume muri ubwami twinjiyemo kuko iyo umuntu agumye mu gihugu yishakira umurimo ashaka umurimo agakora muri ubwami budahanguka muri ubwami bw'Imana hano ku isi biradusaba yuko duhaguruka tugakora kubera yuko hari icyo Yesu yaduhamagariye yewe Yesu nanejejwe n'iri jambo umwami Yesu tubwiye icyama ngo rihindure mu mitima y'abantu umwami Yesu baryumvise Mana nanezerewe cyane kubera yuko utweretse yuko dukwiriye gukura twarangira tugashakashaka ijambo ry'Imana ryanshimishije mana kandi ryatumye mbitekerezaho cyane mana kuko ijambo ryaho ryavuze ngo umuragwa ngo yakomeje kuba nk'umwana ngo akomeza kuba ari nk'umugaragu ngo kandi nubwo yaba ari umuragwa nubwo yaba ari preseritie akaba agakomeza kugira behavior nk'iz'umwana akomeza kuba nk'umugaragu mwami Yesu ndasengera itorero kugira ngo mwami Yesu impinja zirimo zikure abantu bakure bagere bareke egoisme ahubwo batangire batekereze kubw'abandi mwami Yesu icyama ngo itorero rihaguruke risengere isi ryose turasenze twinginga kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kumenyekana kandi ubwami bw'Imana buzima ikibazo kibi cyabutwara ubwawe dusabiye umugisha itorero rya Nyarugenge ryaduhaye umwanya wo kugira ngo tuvuge ibyo wadutumye mana ubaho umugisha ubongerera imbaraga mwami Yesu abatekinisiye badufashije ubagirira neza ubongerera imbaraga ubongerera ubwenge mwami Yesu itorero ryose muri kigezi ririmo nubwo turi kurwana intambara za ronome turarisengeye Imana kugira ngo mwami Yesu tuzirikane ko turi abamanywa abamanywa iyo bahabaye agatotsi gatoya kagaragarira buri wese ibyo tubizirikane Imana turushaho kugira imbaraga tumenye ko turi abumucyo kuko abumucyo igitotsi gitoya kigaragarira benshi kaje na benshi niyo mpamvu tugushimira cyane kuba tugize abumucyo ukaduha mwami Yesu kuba bita ngaza kuko atumurikishije urumuri rwawe rugurika cyane icyubahiro kibi cyangwa twari ubwawe kugira ijambo twumvise ngakomeza umugisha buri muntu wese kandi mwami Yesu natwongere utekerere uduhandi magambo mazima uduha ubundi butumwa dukure kubwira itorero urakoze byose nyamaje n'inyiganize mu izina rya Yesu amen amen amen, amen.